na boni ntagaruka ikigari ihangane mbabazi ubona yamukiye nkurihanganisha oyo zagaruka kandi nintagarukayo muzaberekeze mwese ndaribwa cyane uburozi cyangwa se uburwayi nibyo benshi dukomeje kwibazaho ku cyaba cyahitanye abijuru Valentina umwe mu bakobwa beza mu gusetsa ndetse no kuganiriza abantu ku mbuga nkoranyambaga haba hano mu Rwanda ndetse no mu karere yamamaye mu ndirimbo nka Dorimbogo Dorimara Dorimvubu abantu ntiduteze kwibagirwa ibiganiro no gusetsa kwe nyene ariko nabo nk'abantu babagabo barakimwemereye kandi umugabo nusohoza ibyo yavuze agashyira imvugo mu bikorwa ni gute umuntu aturika inyamasheki aje kwishakira ubuzima hanyuma abantu bakaba bamuvutse ubuzima nibyo nibaza ariko simbihamya kuko nta makuru mbifiteho ku mbuga nkoranyambaga abantu bacitse urondogoro bibaza icyaba cyamuhitanye benshi bati imana imwakire mubayo kuko yaduhaye ibyo yarafite abandi bati umuntu wese waba waragize uruhare mu gupfa k'uyu mwana w'umukobwa imana izamuha ibumukwiriye ahagana mu masaha y'umugoroba wa tariki ya 27 ukwezi kwa 7/2024 nibwo hamenyekanye inkuru y'upfu rw'uyu muhanzikazi wari umaze iminsi arwaye bikomeye gusa ariko bamwe muri twebwe ntabwo twimvishaga yuko byageza ku rupfu bene aka kageni kubera ko agiye tugikeneye kumwumva no kongera kureba ibiganiro bye ariko kandi twari tunakumbuye kongera kumva ijwi rye ryiza mu njyana nako mu muziki ubundi ku itariki ya 31 ukwezi kwa 5 mu mwaka 2022 nibwo bwa mbere yari ageze kuri kamera ibintu byamushimishije ku rugero rudasanzwe nk'umukobwa wari uvuye mu cyaro nyine icyo gihe wari umunsi udasanzwe kuri we mu kwamamara kwe ntabwo yari azi neza yuko agiye kuba icyamamare mu gihe kiri imbere abantu bo muri zambyo bagatangira kumwumva ndetse no kumumenya ye ubwo rero ntago abantu b'ababyeyi bakuye kumera nk'abana kuri showbiz njewe ntago ari amagambo nayamushimiye nk'umuntu w'umubyeyi urebwa n'abana be benshi kandi bafite indangagaciro ni ikiganiro cyafunguye amarembo ye abanyarwanda benshi n'abandi bumva ikinyarwanda benshi batunguwe no kumva avuga ko ari mushiki wa Bamoriki ibi biri mu byatumye benshi batangira kumumenya byihariye benshi batangira kumwiyumvamo biva ku kwitwa vava yitwa Dorimbogo yatanze ibyishimo bidasanzwe ku bafana be n'abakunzi be gusa urupfu rwe rwabaye inkuru tunguranye benshi batangira kubyita yuko ari ugutwika nyamara siko byari bimeze kuko inkuru yari yamaze kuba kimomo ubundi avuka mu muryango w'abana batatu akabucura muri bo bwari ubwa mbere yarageze muri Kigali kuko nubundi akigera Kigali kuri we ngo yabonaga hose hasa bikajya bimugora gusohoka yinda yuko yabura inzira imusubiza aho yavuye yarafite urugendo rukomeye cyane muri iyi si kuko agiye atageze ku ntego ze zose papa Jambi ukitabo kandi uzi neza ko Jambi atari uwawe oya watanabizi wenda ziko Jambi ari ubwo rero abagore benshi baba mu ngo kandi bazi neza ibibazo by'abagabo babo ukagira ukaba oya papa karani ariko nge nabyara umwana umwe cyababiri nkarekeraho inkuru y'urupfu rw'uyu mukobwa wari waramamaye ku mirongo itandukanye ya YouTube atanga ibiganiro ndetse akanyuzamo agahanga n'indirimbo yamenyekanye cyane ku wa 5 nkuko nabivugaga ku itariki ya 27 Nyakanga 2024 yamenyekanye ku wa 6 tariki ya 27 Nyakanga umwaka 2024 mu minsi yashize nibwo hasakaye amashusho y'uyu Dorimbogo ari ratabaza icyo gihe mu kiganiro yagiranye n'umuyoboro wa YouTube witwa Urugendo TV Dorimbogo yumvikanye ari mu buribwe bukomeye cyane aho yatangaje yuko arwaye igifu ndetse n'umutwe ibyari byamurembeje akaba atarabashaga no kweguka aho yari aryamye mu bitabo muri iki kiganiro yasabye imbabazi abantu bose yaba yarahemukiye aho yagize ati nintagaruka i Kigali muzansabira imbabazi abo nahemukiye kandi nintagaruka muzansezere neza nabo nintagaruka i Kigali ihangane muzansabira imbabazi abo nahemukiye nkurihanganisha oyo zagaruka kandi nintagarukayo muzaberekeze mwese yanavuze yuko agifatwa n'ubu burwayi yari mu mujyi wa Kigali gusa yagiye kwivuriza mu bitaro byaho asanga bimuhenda cyane ahitamo kujya mu bitaro bikuru bya Kibuye biri hafi y'iwabo
ngura imiti hanze henze ngura mu mafarumasi imiti ramenda kandi bose banjye muriye harimo n'uwo mama wo hanze mama bebe. Inkuru y'akababaro ivuga yuko Dorimbogo yitabye Imana yakomeje gukwirakwira cyane ku mbuga nkoranyambaga kuko ni umukobwa akunzwe cyane mu ndirimbo zitandukanye mu gihe gito cyane yamamayimo avuye iwabo mu karere ka Nyamasheke ageze muri Kigali. Ku isaha y'isaha ine n'iminota 20 nibwo umuyobozi w'ibitaro bya Kibuye Dr. Ayingeneye Violette yabwiye umunyamakuru ko Dorimbogo yapfuye apfa ari ku wa gatandatu tariki 27 Nyakanga 2024 ndetse yuko bamugejeje mu bitaro arembye cyane. Aha uyu muyobozi dore uko yabivuze. Nyereho neza deje. Yego. Muraho neza. Yego. Makuru makuru. Meza. Amakuru avuga ko witwa Valentine nge ndo umunyamakuru Abduru Nyirimana kuri Radio Zuba na Izuba TV. Avuga ko mukoga uri umuhanzi Valentine agwiye mu bitaro bya Kibuye. Aya makuru yaba ari ukuri witwaga Valentine koko yaba yamaze kwitaba Imana ndetse murambuye murawufite? Yego yitabye Imana. Mwadusobanura iby'urupfu rwe? Amakuru nawe n'abaganga bamwakiriye kuri ejanse yacu yahageze saa 10 ari umuryango w'umuzanye kuko ibitaro bya Kibogora byamuhaye transfer tariki 26 ngo aze kunyura muri scanner ariko ntiyaza ahita ajya mu rugo. Yego. Uriya muryango we watubwiye ko mu gitondo babonye atameze neza bashaka uburyo bamuzana noneho kunyura muri scanner ariko batugeraho ayo masaha bo bamuzanye ntabwo ari ntabwo ari ibitaro bya Kibogora byamuzanye. Abaganga bamwakiriye baje ko we yajeje kunyura muri scanner ariko kuri rijansi bamubonye babona atari umuntu wo kugera muri scanner ahubwo ari umuntu wo kwitabwaho byihuse kuko yaje yanajeje si nyine afite ibimenyetso by'umuntu uri muri koma. Bagerageza kumuzanzahura ibyo twita resuscitation ariko biranga umunota 30 atisida ko ibyo bari gukora ntacyo uri gutanga ko umuntu yarangije kuvamo umwuka. Kuri ubu ari ku bitaro bya Kibuye. Murambo niba ukiri bwo umuryango uri kwitegura uburyo wawutwara umuryango ukingura. Murakoze cyane deje. Murakoze nawe. Umwe mu bahaye umunsi.com amakuru ahamya yuko Dorimbogo yaramaze igihe kinini cyane arwaye ndetse kandi ko yari yararozwe. Ubwo bimwe mu binyamakuru byo mu Rwanda byashakishaga kumenya niba koko aya makuru ari impamo, ingeri nyinshi z'ibyamamare mu Rwanda banyuze kuri stati zabo ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zabo bagaragaza agahinda batewe n'urupfu rwa Dorimbogo ndetse abandi bagaragaza yuko batabyumva neza. Bamwe bagiraga bati nizere ko ari ugutwika kw'amakuru ndimo kumva atariyo. Umunyamakuru ukomeye mu Rwanda ukora igitangazamakuru mpuzamahanga yahamirije umunsi.com ku rupfu rwa Dorimbogo ngo nawe yabanje kutarwemera. Icyakora gusa ngo kibona umunyamakuru yizera abivuze cyangwa se abishyize kuri stati ngo yisamenye yuko ari ukuri. Uyu munyamakuru yahamije yuko ubuzima ari buto bityo ko abantu bakwiriye kubaho nk'abazapfa ejo. Mu magambo ye yagize ati ni impamo kabisa, nanjye nari nabipinze ariko mbonye undi munyamakuru nizeye yabipostinze bintera ubwoba. Gusa umenya ko umubiri ari nk'icyondo kuko n'ubu dushobora kuba turimo kuvugana ukumva mu gitondo ngo napfuye. Yakomeje agira ati maze kwakira impfu nyinshi cyane ziteye uku, ni nayo mpamvu umuntu yagakwiriye kugenda gake gake agakizwa ukaba witeguye kuko isaha n'isaha wacaho. Aya makuru kandi yemejwe n'ibinyamakuru bitandukanye hano mu Rwanda byagaragaje yuko yapfuye. Kimwe cyagize kiti vava wa mama inka Dorimbogo yapfuye. Imana imwakire mu bayo. Nubwo biguye kwakira iyi nkuru ndetse no kuyumva kubera ko yarafite runini cyane sosiyete y'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Umuryango we usigaye ugira kwihangana. Umubyeyi wa Dorimbogo Imana imukomeze kandi mutize imbaraga n'ubushobozi no gukomera bidasanzwe.